rimwe hari inshuti yanjye producer wanjye niwe udafite ubwanwa iyo turi kugendana baravuga ngo Ananias ari kumwe na emoji ngaho se badafite ubwanwa babita emoji sinzi rero niba ari ko so rero iyo uri umusore kandi uba muri Kigali none of course ugomba kwiyitaho kugira ngo n'umuntu akubone amenye uburyo gufata kuko ni jambo ry'Imana iratubwira ngo twebwe urusengero rwa mwuka ni imibiri yacu rero iyo urusengero utarukubuye hazamo ibintu bitari byiza hazamo ibigenzi imbaraga rero iyo ugira ngo utuze mu rusengero rw'Imana umwuka wera wawe w'Imana ugomba kugirira isuku urusengero rwawe rero tugomba kubaha n'imibiri yacu kuko ari insengero za mwuka wera nago nigaga nari naravuye mu ishuri kwa nago nicaraga nahuraga ndi ku binini bya penikira kugira ngo bigabanye ububabare ubu wanyweye nk'ibinini bingahe uteranyije icyo gihe ibyo wanyweye byose tubishyize mu modoka ishobora kuzura dina ndashima Imana mfite ubuhamya bukomeye cyane muri iyo myaka 2022 nagiriyemo umugisha mbona Imana nyine mu bigaragara ndetse no kuri njye kazivugana nanjye ikindi ndashima Imana ko ndiho kandi meze neza ibyari imibabaro yanjye rwose ubu ngubu byabaye ibyishimo ibihe byiza nshuti mukomeje gukurikira gahunda za Irere TV twizere ko mumeze neza mu bice bitandukanye aho muri kuba ari mu Rwanda no hanze y'u Rwanda mwese turabifuriza kugira ibihe byiza harabatameze neza ubuzima buri munsi bugenda buduha ibintu bidutunguye tutigeze dutegura ariko ibyo byose nubwo twebwe byadutungura Imana yo ntago biba bigitunguye komeza wizera umuremyi wawe niwe boss watch niwe atuzanye muri urugendo mama we ntago yarabizi na papa we ntiyarabizi nawe ntago warubizi nta n'uruhare we wigeze ubigeramo Imana niyo bosi wacu rero niwe wemeye ko tuza muri uru rugendo komeza umuhange amaso ubundi ukomeze umubwire byose umunsi umwe nawe uzabona ibi ngibi birangiye urimo unyuramo bigukomereye bihinduke ubuhamya bw'ejo hazaza ubwira abantu ngo nanjye byegeze kugenda gutya ariko Imana ni nziza ndayishima ko yahabaye yankuye ahangaha ndi Kristiya abayisenga ndashimira abantu mwese mukomeza gukurikira ibiganiro byo kuri Irere TV ubuhamya ibiganiro by'urubyiruko by'abajene bya bindi bitwika inyigisho zitambuka z'abakozi Imana bagiye batandukanye kugira ngo twubake umuryango buri muntu wese ukurikira Irere TV abe yubakitse mu mwuka mu mubiri ndetse no mu bugingo imbere kuri kamera murahabona umusore usa neza cyane afite ubwanwa abasore benshi ngo ubwanwa bugezweho niyo mpamvu ubona nawe afite ubwanwa bwiza cyane nawe ngo ni umusore ugezweho aje kuduha ubuhamya bukomeye cyane uyu musore ageze igihe kubera urukingo bamuteye ngo yambwiye ngo ntago rwari urwiwe bamuteye urukingo rutari urwiwe bituma bimuviramo ubumuga amagufwa yiwe atangira kujya avunguka ariko Imana aje kumugira neza imwohereza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aragaruka muri ubwo buhamya bwiwe rero bukomeye niho yakuyemo indirimbo nziza za no kuza kudusangiza munyemerere tumwakire kuri kamera uraho neza muraho amakuru ni meza umeze neza meze neza ndashima Imana kabisa impamvu yatumye ushyiraho ubwo bwanwa ni iyi impamvu na yindi ni urukundo rw'Imana rwatumye nyine ngira ubwanwa nayo siko yaje ariko buragaragara nk'ubwanwa ugaburira Ewa urumva na iyo gaburira umubiri wawe nibiri ku mubiri byose bigomba kufata indyo ikwiriye. Umuntu wese yagira ubwo bwanwa se? Yawugira kuko nabonye abazungu ntacyo batazatuzanira. Hari ngo n'amavuta buzana ariko ndashima Imana ko ngo wari ubwanje. Ari ubw'Imana yampaye. N'ubw'Imana yaguhaye. Yego. None sikubera icyari rwashyizeho utabwogoshesheje. Sinzi nine mu buzima busanzwe ngiye nkunda n'ubwanwa. Iyo mufite nyine mbona nyine ari umugisha ubona ari umugisha ari umuntu wambwiye ngo hanze ubwo bwanwa buri mu kazi ngo buri gukora akazi gakomeye sinzi ariko icyo nzi nuko nyine bajya bavuga ko bwanwa ari bwiza ariko mu by'ukuri nyine nawe iyo ubonye umuntu afite ubwanwa abatandukanye n'abantu rimwe hari inshuti yanjye producer wanjye niwe udafite ubwanwa iyo turi kugendana baravuga ngo Ananias ari kumwe na emoji ngaho se badafite ubwanwa babita emoji sinzi rero niba ari ko
Emoji twatundi twa kuri WhatsApp. Yego na emoji gira ubwanwa iba. Ibyo bintu ni we wabivuze ntabwo ari njye ngo abasore badafite ubwanwa ngo bitaye emoji. Ntabwo nshatse kumeshoninga ariko ni uko nyine ni joke babatera ntabwo ariko biri. Utawufite nyine yizere ko azagira azabugira cyane atabugira niko Imana yabishatse. Yego. Ubwo abushyizeho atari Imana yabimuhaye Imana ishobora kumushaka ikamubura. Ari umuntu ubona ufite ubwanwa ariko ukabona ntabwo yabugiriye isuku. Ubyakira gute nk'ibonye umuntu ufite ubwanwa ariko atabugiriye isuku? Ni nko kwa kundi umuntu ashobora kuba afite umusatsi, umusatsi ari na mwiza ariko atajya wogamo, ugasanga harimo imyanda, ivumbi, ugasanga nyine hajemo ibintu by'imvuvu ukuntu. Ntabwo bigaragara neza. Rero iyo uri umusore kandi uba muri Kigali, none of course ugomba kwiyitaho kugira ngo n'umuntu akubone amenye uburyo gufata. Kuko ni ijambo ry'Imana riratubwira ngo twebwe urusengero rwa Mwuka ni imibiri yacu. Rero iyo urusengero rutarukubuye hazamo ibintu bitari byiza, hazamo ibigenzi imbaraga. Rero iyo ugira ngo utuze mu rusengero rw'Imana, umwuka wera wawe w'Imana ugomba kugirira isuku urusengero rwawe. Rero tugomba kubaha n'imibiri yacu kuko ari insengero za Mwuka wera. Dukubure insengero ubwo ba bantu baba bafite umusatsi ukabona wapi nta kuwogamo, ugasanga hajemo imvuvu, nta gukora udusuku, nta kugenda nk'umucongo, kiba ari ikibazo cyane. Cyangwa iyo bagira ubwanwa ukabona ntabwo anyarukira muri saro ngo babucongere, urumva ko urusengero rw'Imana baruteje umwanda. Iyo bantu baruhemukiye kabisa, ubwo ngo Imana ikora ntizagwara inshuro ebyiri. Urakoze cyane ngawe twibwire. Nitwa Kahigins. Ni umusore ufite imyaka 22. Ndashima Imana. Mfite ubuhamya bukomeye cyane. Muri iyo myaka 22 nagiriyemo umugisha, mbona Imana nyine mu bigaragara, ndetse no kuri njye ikazivugana nanjye. Ikindi ndashima Imana ko ndiho kandi meze neza. Ibyari imibabaro yanjye rwose ubu ngubu byabaye ibyishimo. Ibyari imibabaro yawe byabaye ibyishimo. Uratubwiye ngo ufite ubuhamya bukomeye. Ubuhamya bwawe butangirira hehe? Ubuhamya bwanjye butangirira i Muhanga, aho navukiye. Naravutse nk'abandi bana i Muhanga hamwe haba ngo ubufu bwera, aranojya batera blage ngo Mana yera nk'ubu bw'igitaramo. Igitaramo ni i Muhanga, haba ubufu bwera koko. Yewe cyane rwose, buriya wari ubugari bw'igitaramo. Nanugaza ujya kwifuza kurya ubundi bugari. Yego. Kwa imyumbati cyane. Asante. Sana rutwe ku bamya bwawe rwo gutangira mu karere ka Muhanga hahoze ari muri gitaramo. Yego. Rero navutse nk'abandi bana, vukira amezi 9 nk'abandi, ndakura imini ngize nk'imyaka nk'iyi nk'umwe n'igice aho ngaho, kwa kundi bajya gukingiza abana. Nanjye bajya kunkingiza. Rero bankingije bantera urukingo. Niba baruteye nayo, niba nteye umuti utari wanjye, ariko numva ko hajemo ikibazo mu rukingo baneye. Navuye aho ngaho kuko nari ntangiye kwiga gukambakamba. Mu gitondo mama wanjye abona sinongeye gukora muvu za zindi z'abana, yibaza uko byagenze, akabona nyine ndi gukoresha akaguru kamwe, kubera iyo umuntu wese uri nomo hari utuntu akora, ukabona ko nyine twa tundi tw'abana basanzwe bari nomo. Abona nyine ntangiye gukoresha igice kimwe, abyibazaho nyine ntiyabitindaho cyane, kugira ngo nyine kwa kundi umuntu ashobora kuba yaryamye nyine atameze fresh. Uko nkomeje kugenda nkura amezi agenda azamuka, abona nyine ntabwo ndi gukambakamba nk'abandi bana, ansubiza kwa muganga anjyanye, babona nta kibazo nyine mfite. Uko nkomeza gukura, ndakura ngira imyaka 5, ntangiye kwiga kugenda. Muri icyo gihe cyo kwiga kugenda nkazangenda ndetse n'ugendera uruhande rumwe ukuntu, ariko ibyo ngibyo sinabyita kuko ntabwo icyo gihe nababaraga. Ndangije ndakura ngira imyaka 7 nk'abandi bana muri karitsiye nari ntuyemo. Twigwe twageraga ambiance z'abana, tugatira amasiporo, abiga karate, ibintu nk'ibyo ngibyo, imikino y'imyidagaduro football. Yego. Ego nanjye nkabikina nk'abandi bana. Noneho muri uko gukina niho nagendaga ngiramo imbaraga. Uko nguko ndakura mugize nk'imyaka 12 aho ngaho. None nava gukina nkababara. Nkababara, nkaryama, nkarara rimwe ntaka, mama wanjye akaza akambaza se uri kubazwa n'iki. Akagira ngo nyine nakinye baramvuna.
none bikomeza uko nguko ndagira bigenda ngira ikibazo mfite imyaka 14 niho narindi kwiga none nakicara muri class nkabona nyine bitari kwemera nakicara iminota 33 nkumva ndi kubabara mwita ko nkahaguruka nkajya hanze ndi kuderanje nyine kuko akundi yubabara none uraderanje kuko naderanje bakanyirukana nkataha mama wanjye akavuza se ni cyo kibazo aza kunjyana igatagara ngo bangurure bikanga anjyana ahantu hose mbega bakaza abanzana igitaramo kigira nti ntazi kuba Kigali bakaza abanzana hano Kigali CHK biranga njya Faisali bantegeka ko bansubiza CHK ngo muri shiririza naho njya yo biranga noneho ndonjya ndatahanjya imahanga mama wanjye nyine rakomeza noneho nsubiye ku bitaro by'Ikabgayi hari umusipesiyaliste wari uvuye hano Kigali bitaga Dr. King kuko ari wamvuraga ategeka ko bankiraho sima ivuye ku maguru ikagera ngaha mu nda bayinkiraho impamvu yari yese baguhizeho sima iva ku maguru ikaza hano mu nda impamvu ngo ikwari kugira ngo barebe ko igufwa rya koroha nyine ngo rikamanuka birabikora nyine babona nyine ntago byemeye nyimara na mezi 3 ariko bampaga n'ibinini nari mfite ibinini bigera muri 800 kuko namwe 12 buri munsi none mara amezi 6 ndi kunywa ibyo binini yego iyo sima icyo gihe uyifite sima iva ku maguru ikagera mu nda barayigushyizeho warubayeho gute byari danje cyane ubu ngubu nanjye mbyibutse numva fenomene ya ukuntu nabagabo nyine numvaga bihicanze kuko hari igihe cyageze no kurya kugira ngo ntaza kugera kuri toilet nyine nkanga kurya nkanywa gusa kuko urumva kujya kuri toilet ntabwo byakundaga cyane rero bari baranshyizeho sima ivuye hasi kugira ngo mu nda nirirwaga ndyamye noneho nkakomeza kuguma uko nguko icyo cya mbere cyangoye ni ukumara amezi abiri ya mbere niyo yangoye kuzanywa ibinini ntarya nyine ubwumva ibyo binini byo byari bintunze ubwo nyine nkirirwa mu rugo ndi kurya nyine ibyo binini kwa namwe 12 buri munsi ninywera amazi nkwa nyine ibintu kugira ngo ndibashe kujya kuri toilet nyine kunyara gusa ndabigumana mu yandi mezi akurikiyeho hari umuzungu w'umupadiri wankundaga anzanira imbago aje kureba ukuntu meze nyine yumva nyine bimuteye ubwoba ashaka kujya kumvuza hanze biranga sinzi ikibazo cyajemo nyine biranga we abarahagaze noneho ndakomeza uko nguko uko bahoraga banyitaho buri mezi abiri nkajya kwa muganga mu Kabgayi ngo barebe nyine ko hari icyaba cyahindutse nkaca mu cyuma nkabona nakigenda bakubwiraga kurwaye iki bambwiraga ko igufwa rya riri kugenda rivunguka kwa ko iri gufwa rya hanga hejuru mu rukenyerero rya rifite ikibazo ndakomeza bakomeza bancisha mu cyuma nkabona nyine nta kiri guhinduka ariko mfite iyo sima ariko nyine njye nabonaga ikizere yuko mvuga ati wende igisima bankizeho izarangira ntongere nisubire mu buzima bwanjye nigiye kwitira amasiporo nigiye kwikinira za karate nigiye kwisubira nyine mu buzima busanzwe bwanjye ndakomeza ndabigumana amezi aratashije nsubira bansubiza kwa muganga nsubiye iyo bankoraho ya sima none hahita haba ikibazo cyuko kaguruka kahita kihina kihinnye nabyo bibirangora cyane kugira ngo mbashe kwadaputa ubwo buzima bwo kujya ngenda nyine akaguru karinnye kwa ko iyo umaza igihe kirekire urambuye akaguru kugira ngo kongere kakore move zisanzwe biba biragora yego bakaza banjyana muri kine bakaza bangorora none birangije cyemo mu kwezi kwa ntacyo zone narahuye nacyo nyine cyo kuva wenda naravunitse ngo bankizeho sima wenda ngo gukandagira byange ndongera imbago ndaziterekaga hasi ndongera ndigendera nagenda nkabona nyine n'uwe ndacyari kurempinga birakomeza uko nguko none biza kunchanga bose kuba mpaye ibinini bampaye bankizeho sima ikaba ntakintu yahinduye rero umbwira mama wanjye rero reka tubireke n'uwundi ibingibi n'uwundi bizikiza nibidakira tuzabireke ariko muganga arundi muganga wahora kubwira mama ati ibintu bizakizwa ruko bambaze bagakuramo iryo gufa rifite ikibazo bakankiramo indi rusimbura ngingo umvise uwo muganga yabwiye mama ibyo ngibyo umva gumeze gute
Njye numvaga ari ibintu bisanzwe kuko numvaga ikintu nje nakuze kuko nakuze nashaka gukina mu ikipe ya APR. Ndavuga ati niba ndi wabikora bagahita bihindura kuko najyaga numva amateka ngo ya Messi, ngo Messi yari afite amaguru ajya gufata n'ukuntu ngo rero nka tubate rero nanjye ndi Messi wo mu Rwanda. Rero njye numvaga ko nyine one day njye nzakina muri APR. Birakomeza njyewe ndavuga ati niba ndi wabaga ni igihe gitoya gisubiye kigakira nyine gufwa rigahita rifatana n'irindi nkate nikira kwikinira ugahita uba Messi wo mu Rwanda. Nkata nyine rwose kuko hagashya yeah. Ndakomeza nyine ndavuga se ibindi bintu bizakizwa n'iki rero nibwo naje kubyakira ibyo ngibyo nza kuza Kigali ndangije nza guhura n'abazungu abazungu niyo ba niho natangiye kubona umugisha wanjye ugaragara kuko byanyabyo wahugiye gute n'abazungu tugiye mpura n'abazungu nakoraga mu igaraje nageze mu igaraje ari gute kwa ruri mu ishuri kuba ko nyine nje nago ukuntu nakuze nakundaga ishuri ariko kubira ikibazo nayihuye nacyo mpita nsa n'ubibaye nk'uryanze ukuntu noneho abandi bana twari turi muri generation imwe bara bamwe bayigira mu magaraje y'igitarama bwacya nkajya kubona nkabona umuntu uko yari ameze byahindutse wa muntu warwagunyaka ijana afite senkisi uvuga ati nono ni ngiye ngiye gukena nono iyo kandi kwa naburaga mvuga ati ngiye ngomba gukira kugumva gushaka amafaranga kubura hasi kubura hejuru rero nanjye ndavuga ati rero mama wanjye rero nta kintu takoze pe ahubwo mwebwe mushaka uburyo munyishyurira basi nanjye kwiga mekanike mama wanjye arabyumva baranyishyurira ahantu niga mekanike mu Ruhango ndagenda ndayiga noneho nza kuva i Muhanga aho ngaho mu Ruhango nje muri stage Kigali kwa hari ari garage hari umuntu wari uziranye na mama yakoraga mu garage mba ngiye yuko nguko noneho kubera nyiri wari ufite iryo garage yari afite ikigo cy'abana afasha noneho nanjye niho nabaga aba bana afashaga bari abana bameze gute bari abana badafite ababyeyi abandi bari mu mihanda badafite ubushobozi rero nanjye mbamo ko nguko kwa nayindi umwana icyo gihe nayo mfite imyaka 16 icyo gihe nyiri umwana wumvaga bimeze gute kubana n'abandi bana b'imfubyi n'abandi bana icyo gihe bahoze bitwa mayibo bari ku ntago bakitwa mayibo n'abana bo ku muhanda yego njye numva sinzi rero ahantu hose ngeze mita mpi adapt iyo ngeze mu bantu batavuga ngo bugute ni yoroshya ariko kubanye ngo ndakwisekera nago nabiko nago nyine byajyaga bitinda nyine gute ni adapt rero mbana nabo abambere umugisha nabo babere umugisha tukaza twicara tugatera story kuko uyu mwana yuhuye n'abandi bana muri mu rugero rumwe biba byoroshye kumwita mwihuse none kuri icyo gihe nakoraga no mu igaraje byabaga byoroshye ko waba n'inshuti n'umuntu urumva niba ubonye senkisa ukaza ukatumugurira wenda bombo nawe nyine biramushimisha tuba tuzi ko yari umuntu ntekerezaho bivuga nguko rero turakomeza nyine turabana ubwo gukora mu igaraje se ufite imyaka 16 ipine barayibashaga isupana ijeke byose byabaga bimeze neza njye nubwo buri urebye mu igaraje nakoraga utuntu tworoshye na uyu munsi nabaga ndi mu nzu najyaga gukora ngo inzugi wenda kuko ariho harimo akazi ejo nabona abantu bari gukora amarangi nkate nigira mu marangi kuko ko nyine njye nzi gutwara mfite nabyita ko ari nk'imana yo kubasha kuvugisha umuntu nkaba namukoreye ikintu njye nshobora kuza nka gutera story ewana tukaba twamarana nk'igihe kuko ko nabaga mfite utuntu dushyashya nkaza naranabeshyaga cyane icyo gihe nabaga mfite utuntu agiraga injuga nyine injuga zidasanzwe nkaga story yibuka ajya gutera abantu bo mu igaraje ewana njye natangiraga bundi mbemerera ibintu nkavuga uburyo njye mfite amasambu ubundi n'umakazi izo nshaka kugana isambu ukagenda ukubaka mu gitsi byabaga ari ibintu nyine bidasanzwe kuko akenshi abantu bakoraga aho ngaho bari abanyagitarama abantu benshi nasanze mu igaraje bari abanyagitarama n'uwo ngo ufite iryo garaje nawe yari umunyagitarama rero bakumva ko uri umunyagitarama bagafata uyu muntu ashobora kuba afite ahubwo n'imirimo myinshi rero nanjye bigera uko nguko ngasamba kubita injuga kuri njye nanjye ubu ngubu hari igihe njyabitekereza ngo nyine birenze ubwenge bwanjye ibintu nakoraga rero muri uko nguko nakomeza kubana nabo
tukagira igihe tuganasenga none twaba turi nko mu gihe hari igihe abana bishima tugasirimba mu gusirimba noneho aho ngaho nazaga ndi uwa mbere narasirimba ukavuga ati noneho uyu muhungu ntago bisanzwe rimwe na rimwe hari ubwo nabaga ndi gusirimba hari umwana w'inshuti yanjye twari turi ku rusenge turi muri veye ndi gusirimba itahagarara nyitegereza avuga ati ushobora kubusimba nk'umuntu turi ibiceri nimba nyine bise byongera kunyibutsa kera ukuntu nyine nabaga twabaga tumeze nyine aho hantu nyine twabaga bihita byongera gutuma nongeye gushima Imana kuko niba uri gusirimba muribuka ko hari akarimbo kigeze gucaho amini gucaho kavuga ngo icyacumi cy'amataye icyacumi cy'imbabu rero nawe navuga ati niba nta mafaranga mfite yo guturira Imana reka nyiturire basi kugusirimba yego rero ni uko ko byabaga bimeze urangije rero uri mu igaraje yego mu igaraje wakora gufite cya kibazo urwaye n'ubundi se nari ngifite kuko nakuze uko nguko ntago byigeze bikira narakomezaga nyine ngifite ariko ntababara cyane kuko icyo gihe ntago nabonaga kandi ko kujya gukina ngo nongeye nsubire mu bya bintu bituma nyine nkoresha akaguru cyane ko abaga ari ukugenda gusutama ariko ninsutama kandi karekare yego warambwiye ngo uburwayi bwawe bwakurije indege yego ujya ahantu hakomeye cyane usanga ibitangazamakuru byakwakiriye byagenze gute naho ngaho urumva mpura nawe abazungu bahise babona ukuntu nanganaga nyiri umwana baravuga ati uyu mwana niba atararangije amashuri reka tumusubize ku ishuri nsubira ku ishuri nsubiye ku ishuri urumva kuva mu igaraje ugatusubira ku ishuri ni ikindi kintu kiba gikomeye cyane nsubiye ku ishuri bibanza kungoraho gatoya kongera kwiadapta ubuzima bw'ishuri n'ukuntu nyine wari wibereyeho mu igaraje hari imico y'umuntu yabaga afite no kujya ku ishuri urumva hari indi mico noneho bashyiraho amategeko rero ngiye buriya nangaga amategeko wambwire ati va kuri iki ngiki ndabwo nakagize ngikorera icyo ngicyo utari wanagenda rero urumva biragora kugira ngo wakire umuntu nkanjye ndakomeza noneho ubwo nageraga nahinduraga ikigo aho twigaga tujya ku kindi kigo cyo kuri apade niho noneho uburwayi bwahise bubaye nk'aho bukomeye cyane kubera ku kigo aho nigaga twarakinaga twakina nyine urumva naryama nkumva biranze noneho biza kugira igihe cyo noneho uburwayi buza gukomera cyane kuryama noneho nabyo bikaza byanga nagenda nk'iminota nka 50 nanakinaho gatoya kuryama ninjoro ntindyame nkarara mbabara wumva kubabara gute nabo arahangaye igufa ryanga kwa ko rya karikara cukutse cyane hasigaye akantu gatoya karabaye nk'agasimari karambabazaga nyine nkahora mbabara cyane aho nkabwira dadiko ndi kubabara nyine akabyumva ake bwa mbere ntabwo yabanje kubyumva ntabwo yabyumvaga cyane dadi yarinde yaro ndi wabareraga mu kigo n'undi abazungu bari baduhaye yego watwitagaho nyine noneho nkamubwira ndi kubabara nyine nabyumve cyane yuko ko iyo wareba gukuntu nabaga meze n'uburyo nabivugagamo ntabwo wabamenya ko mfite ikibazo akenshi nge kubabara kuri njye ntabwo njye mbibasha nshobora kubabara amasegonda 5 ariko nyine nkahita mbyibagirwa nyine ko ndi kubabara nkamubwira ati ndi kubabara ariko ndi guseka nyine biragoye kubabwira umuntu ati ndi kubabara kandi uri guseka ngahita abimenya rero ndamubwira ati mfite ikibazo kandi ntabwo ndi kubasha kwicara akanya karekare rimwe tuza kujya kwa muganga oya nza kumubwira ati ndashaka kujya kwa muganga njya kwa muganga bama transferi njyana hariya Masaka bancisha mu cyuma mvuyeyo mweretse igipapuro niho yabonye ko ibintu bitangiye gukara nibwo rero abazungu bongeye kugaruka mu Rwanda barebye ukuntu bimeze baravuga ati reka dushaka uburyo twamuvuza banjyana i Kanombe ngo banjyane kumvuzayo i Kanombe babaduciye amafaranga menshi cyane kabisa miliyoni niba ari 20 miliyoni aho ngaho nyinshi yego ndavuga ego ku izi miliyoni zose siko bana zubakamo inzu basi ngiye nkarwarira mu rugo ewa ni birakomeza uko nguko noneho biza kugeraho abuzungu bavugana n'ibitaro byo muri Amerika
baravuga bafite umwana kandi afite ikibazo gikomeye hano mu Rwanda barashaka kumuvura kandi naha uko bashaka kumuvura wenda nta bishaka kumugira ikibazo noneho barakomeza baravugana haciyemo nk'ukwezi baba bavuganye na dadi baravuga ati ntangire nshake ibyangombwa kuko icyo gihe nago nigaga nari naravuye mu ishuri kwa nago nicaraga nahuraga ndi ku binini bya penikira kugira ngo bigabanye ububabare ubu wanyweye nk'ibinini bingahe uteranyije icyo gihe ibyo wanyweye byose tubishyize mu modoka ishobora kuzura dina kuko nanyweye ibinini kuva habwo niho muguhera ndi umwana ngabara no mfite imyaka 14 kuzamura kugeza mfite imyaka 19 ngaho ba dai hatso yose narabinyweye kuko ibinini bikiya nanywaga byabaga ku munsi ari nka 12 ubu twabagari duke haraho byageze noneho ibinini noneho ugira ngo mfite farumasi mu rugo kuko najyaga ngiye kureba muri gayidorobe turi mu Kagarama hagira nk'umwana urwara nyine wacu bagatambwira ati gendo rihana niyasabwa ibinini ubwo iyo ibinini ntabigwaga nahitaga ngo transfer kujyana kwa muganga rero byabaga ntabwo byabaga byoroshye rero niho nakomeje ndashaka ibyangombwa Imana ishimwe ko byacaga nakuraga ikintu cyitegicamo uko nguko ku munsi wa nyuma noneho njya kwa muri ambasade y'Abanyamerika bampa visa ewana ntangira kumva ntangiye gukira gake rero abazungu baza turajyana muri Amerika ngize muri Amerika banjyana ku bitaro kunsuzumisha bakijyana kunsuzumisha ngiye kurambona nyine haje ibikamera binini by'amared ndibaza se ibintu hari undi muntu babizaniye none natanga inzira nkabona ahubwo bari kukinyerekezaho ndavuga ibintu ntabwo byoroshye usiko bya bintu byahinduye indi sura nahita nyine nifata nk'umunyacyubahiro urumva iyo ubonye ikintu Imana yacyo gusetingiye naho ugomba kucyakiriza amaboko yombi yego ubwo izo kamera bakubazaga iki se bwa mbere nta kintu bambazaga ahubwo barazaga bakamfotora bakankamera noneho bakavugana n'uwo mama wanjye nyine uwo muri Amerika bakavugana noneho akabasobanurira noneho nze kumubaza ese Sawo none ubwari it's for me. Okay, rekanye na imbere koko nange ari byanze koko. Turakomeza noneho bagiye kumbaga. Kuko hacemo ukwezi ndiyo bari kuntegura abandi banyarwanda bariyo n'abarundi nje kubasura. Hariyo abantu benshi b'abanyafrika benshi noneho kwa muri Amerika hari umurundi wari waraje mu Rwanda ajaho twabaganye n'inshuti yanjye. Abita manira kiza Dieudonné ni waje kundeba aje kundeba n'wajya kumuza n'abandi banyarwanda n'abarundi n'aba muri Uganda Tanzania mbega n'abakongomani benshi nyine babayo yego ndabasura tugirana ibihe byiza kwa bavuga ikinyarwanda igiswahili n'igifaransa nyine bagenda bavanga indimi noneho bakambwiye ati wewe humura nta kibazo ibintu bigomba kugenda neza kwa hari nundi w'umunyarwanda uri yo bita Pacisi nyine wano kabeza we yarigaga wakazamumagara nyine akambwira we humurungu uri mu maboko meza you got this nako kukaje mu kwa bahoraga bambwira you got this nkavuga ati noneho rwose noneho reka bavage koko ewana noneho birakomeza umunsi wo kumbaga di babaga ngati we ntugira ubwoba na ubwoba bige kuva nyina umwana ubwoba nawe ari mfite bwagiye burangira bavuga ati ushobora kugenda nabi kagata kavunika none ugahita upfa yego none ubwo bigeze kuri final ntago nagira ubwoba
rero birakomeza bigeze noneho kugiye cyo kumbaga banjanye kwa muganga nyiva mu modoka nyine kwa ko nabaga kwa grama noneho baje kuntwara ari nari nazanywe na grama no ndi kumwe na ngo na grandpère wanje turagenda tujye duhurira yo nabande ba bazungu nyine baje kundeba muri yo ndi muzungu w'inshuti yanjye bitamanya uva muri aba muri Kansas yari yaje nawe aje ngo nyine kunyereka ko nyine bari kumwe nanjye yego abandi nyine operation yawe ko bazakubaga yego ubwo haburaga bari kumbaga ni mu ijoro baza saa 3 nyine kwa ko nageze kubitaro abandi nyine abandi bazungu nyine bari basanzwe banzi ko bahoraga bansengera bahamagaranye bakaza bamvugisha bakambwira ati you got this nayenda komeza nyine ndavuga ati mana ubane nanjye kandi nabo bantu ujye ubaho umugisha mu byo bakora urukundo baba batwereka nawe ujye ubereka urukundo kandi ntugahweme kubagirira neza rero banjyana mu bitaro nyiraho ngaho ngiye kwambona none iki gitangazamakuru kiba kiraje barankamera baramfotora noneho bahita bantwara ku gatanda baranjyana badukurikiye bagiye gukamera nyine uko biri bigende barababuza ntago biri bwemere ko bari bugire mperuka ubwo ngubwo rero noneho mu gusohoka noneho muri operasiyo mvuye muri operasiyo ikinye noneho cyamfashe noneho kimfatira mu cyongereza nasohotse mvuga icyongereza gusa ewana ibintu bihita bihinduka nyine ndavuga ati noneho umwuka wera noneho yaje mu cyongereza ego ndakomeza nyine icyumweru cya mbere kirangira ntayi nibuka nkabura nyine dada agahamagara ese umuhungu ameze ate ewana bakamubwira ati na n'ubu ntago nyine yarongera kugaruka nyine ngavuga ikinyarwanda nyine kuko nari ndize cyane nkumva nyine ndarushye kuzamura nagerageza kuzamura akaguru nkumva akaguru karemereye nkagira ibyo byanze noneho uko bakomeza nyine kumvugisha nta kindi kintu nabashaga gukora usibye kwari ukurira gusa ubundi ibintu byo kurira nyine byabaga byaranyishe ariko icyo gihe nubwo bwa mbere nari ndize noneho narira nyine nkata habaga ari mutumira nyine ukuntu nakireba ndi kurira nyine nabona birasekeje nyine nkaseka ariko nyine ndi kubabara cyane kwa iyo bakubaze nuko bari bakoze aha hose bahinduye iki gice cyose niwe utangiye kumva nyine ububabare ubwo utumva kwa hura nta ikinya cyose cy'umubiri wose nagenda nkumva ububabare nyine nkumva nyine ndi kubabara kwiguka byabaye ikibazo kurya ari ikibazo ibintu byose nyine byakomeye rero hacamo icyumweru cya mbere namaze iminsi itatu aho ngaho mu bitaro bahita bankuraho ngaho banjyana muri Roma oya nawe naho ngaho naho hari muri Roma bankura mu gace kamwe bahita banjyana bankura muri Roma banjyana muri ayiwe nyine na nko kuva nkanga wenda ujya nk'igitaramo niho nabaye indwaye icyumweru kimwe kirashira ntangiye kwiye kugenda ukwezi kwa mbere ukwa kabiri nubwo byarongeye byaragarutse noneho ndi kugira mu kagare ukuntu ariko ndi kumva ko hari ikintu cyahindutse nkaza numva noneho kakaguru kari kagufiya kabaye karekare ku kandi ndavuga bashobora kuba banshyizemo igufa noneho rirerire rusumba irindi noneho nza kubaza ese ibi bintu ko ndiba bitari gukunda neza ukuntu bambwiye ati ubu ngubu ni uko uri kubyumvamo ariko amaguru yawe ubu ngubu arareshya rero nshima Imana uko nguko ariko uko abana twabanaga bampamagaraga cyane bamvugisha nibwo nyine ikinyarwanda cyagendaga cyiza noneho nkasigarana ikibazo kimwe cyo guhora kuba ndi kudidimanga harimo nyine utuntu turi za ja sha ibyo kuvuga nyine ibihekane birimo za sanyine birimo stress ukuntu byarananiye kubivuga nkakomeza nyine kubikora nyine uko nkomeza gukora practice byatumaga ngarura ikinyarwanda haca mu kwezi kwa mbere kwa kabiri kwa gatatu nsubira kwa muganga bagiye kunshisha mu cyuma ngo barebe ukuntu bimeze basanga nyine ndi gukira nyine bitangaje kuko abandi iyo babaze bashobora gukira n'umwaka ariko nyine ngiye mu mezi atatu nayo nakize fresh haca mu kundi kwezi kumwe bahita bankuraho akantu bari banshyizanga bahita birangira kuko nyine ngiye ntago bigeze bandoda bahuje umubiri gusa bimera neza rero aho ngaho niho haje itangazamakuru noneho iza kunkoresha ka interview nyine
bancishaho ngaho. Bakubajije iki se muri iyo interview? Bambazaga nyine uko meze, ese uri kugenda neza mu Rwanda, byari bimeze bite? Ndambwira nyine ko nari nabo baraga gusa, ariko kubera ukuntu nyine nari meze nyine numva haciyemo ni mu kwezi kwa mbere bamuhorejemo interview, numva nkiri dizi ukuntu nta nyine bitameze neza. Uwo mama wanjye nyine niwe wababwira ukuntu meze, kuko niwe muntu twabasha kuvugana nyine mo gakeya, nkahita nongera nkaruhuka uko nguko nyine warabibasobanurira. Noneho baza kuncisha kuri TV yaho muri Amerika, niho abantu benshi bagiye bamenya nyine, bagahora bandikira nyine uwo mama ati uwo mwana nyine bamu appreciation nyine y'ukuntu aba ari kwitanga nyine yafasha abantu. Nuko uko byagiye bigenda, nuko nguko byagiye bigenda. Wambwiye uwo muntu mu magambo numvise wakoreshe bamwitaga mama, hari n'umuntu wavuze ngo grandma na grandpa, abo ni ababyeyi bawe bimuhanga mwari mwarajyanye muri Amerika? Oya, ababyeyi banjye bimuhanga bo bari hano mu Rwanda, naho kubera ubu ngubu abantu bamfasha mu bijyanye na school fees ku ishuri aribo bambere umugisha. Rero ndi ku bwanjye ntago nabitaga ba sponsor, kuko numva gato ni ikintu cyiza kuba umuntu gusponsoringa no gusponsoringa mu kintu agufiteho inyungu. Rero ndumva ntago wenda sinzi niba mbivuze neza ngo kwenda agufite inyungu, ariko ngiye ndumva ibyo badukorera bimeze nk'aho ari abana nyine bacu, amenya turi abana babo. Nkuko no muri Amerika bafite abana babiri badapse b'abanyarwanda, baba yo nyine bo babatwaye bakira abana, bakurira yo nyine ubu ngubu. Yego, nibo twabanaga. Urumva nyine nanjye ku bwanjye nta nubwo byantera n'isoni zo kubita mama na papa. Rero abo ngabo grandma na grandpa nuko aribo twabanaga, nibo babyaye uwo mumama. Nibo twabanaga nyine kwabo baba bonyine inzu yabo nyine babamo ari babiri, nta wundi muntu wari bafite. Rero aho ngaho kwa mama na papa wanjye baba muri Amerika, bo bafite abana, habagayo abana bane. Noneho urumva byabaga bigoye ko baza kunyitaho bitewe n'abo bana, kubera ko sisiteme iri hanze muri Amerika yo ibitandukanye no mu Rwanda, ntago abana nyine bibusaba ko hari ibyo uba warabageni. Rero kuri aho ngaho kwa grandma na grandpa nta wundi mwana wari bafite. Rero ni njye bari babaye nk'aho bari kwitaho mu bijyanye nko kunjyana nk'ahantu, kuko ubu bajya bagira utuntu twinshi baba bagiyemo. Yego, bikoroha. Yego, ubuhamya bwawe nubwo ngubwo, ubu ngubwo rero bimeze gute? Waje gukira amaguru arareshya? Ewa, naje gukira. Ikintu kimwe gisigaye ni kimwe, ntago nyibabara nta kindi kintu, ahubwo ikibazo ingendo yanjye ya kera yanze kumva nyine ntago iri ibyumvamo. Hari igihe ngira ngashiduka yamvuyemo ubundi kanya kagaruka, ariko ntacyo bintwaye, kuko njye ntago nyine bijya bituma nyine nijena, ahubwo bintera gushima Imana. Kuko hari igihe nk'umuntu ashobora kuba yarakuze kera ucumbagira mwahura akakuyoberwa bitewe n'ukuntu hari nk'abo mwigeze muhura barakuyoberwa. Abenshi bajya harimo benshi tujya duhuranye ikavuga sekunde busa n'umuntu nzira abaza se witwande witwa Cyuzuzo aba ati niwe rwose mpaye ngo ubwo bwanwa bukuye se none ko. Rero abantu benshi harimo abantu bazi ko iyo ugiye muri Amerika ibintu bisa bihinduka, naho iyo yakumva ko wagiye muri Amerika agatuba ati ubwanwa ushobora kuba warabukuye muri Amerika, bambwira ati njye nuko ahubwo nakuze nyine biraho ngaho. Ubuhamya bwawe rero wigiye mu iki? Ubuhamya bwanjye, muri ubwo buhamya bwanjye nigiyemo ibintu byinshi cyane, kuko niho hagiye havamo na music nkora ubu ngubu yo kuramya no gushima Imana, mpimbaza Imana nyine binyuze mu buhamya bwanjye nyine bwagiye bumbaho. Rero nigiyemo kubaha kandi no gukunda abantu nta kintu mbaca. Mbaye nk'usubira inyuma ndibuka, ntabwo biba byoroshye ko wafata amafaranga yawe, reka tubare wenda niyo wafata ibihumbi ijana byawe ngo ubihe umuntu nta kintu umushakaho cyangwa umuteganyaho. Yego, so njye narebye ukuntu urukundo ababyeyi banjye bo muri Amerika bangiriye, kuko ndibuka ko nize nabi nkiga igihembwe kimwe nkata nicara kubera nabaga mfite ikibazo, nibavuge uyu mwana ibigenze uku n'uko. Mbonereho no kubashimira, Imana ijye ibaha umugisha, kandi ibyo bakora byose ntago
bigenda ndabisigana muri njyewe bitwa urukingo natwe tubasabira umugisha kuri Radio TV bitwa umupapa yitwa Ryan Higgins umumama yitwa Kara Higgins abo bose Imana ibahe umugisha n'abandi bose bagiye bagufasha muri urwo rugendo kuri ubu ukaba warakize umeze neza waje gutangira umuziki gusese tubwera gukora mu igaraje ubu batubwiye ko ashaka kuzaba Messi wo mu Rwanda ugakina muri apero ariko mu muhanzi gute rero aho ngaho ababyeyi banje bafite bafite nabyita nka family y'Imana kids maho ngaho rero naje ku kuva muri Amerika mbona nyine n'iki kinge nakora nanjye kugira ngo wenda nanapfuye wenda nejo umuntu waba waramenye ko Ananias bamujyanye muri Amerika Imana kids yamukoresheje ibi byose n'iki kiwakora ndavuga ati ikintu kidaye gisaza n'umwana kiruzi nago mfite ubushobozi bwo kuba nabyara I mean ikintu gituma umuntu izina ry'umuntu rizima n'umwana kandi ndi nago ubwo ndagiye cyo kubyara ikintu gituma izina rye rizima nuko nta muntu abasize nta mwana uzamucungura upfuye upfuye ukiri ingaragu aho ngaho izina ryawe riribagirana ariko nkoze nk'indirimbo nkayishyira kuri YouTube cyeka YouTube irangiye ndavuga rero reka nkore indirimbo mpita nkore indirimbo isa nishimira Imana ki family y'Imana kids ndayifite ndayikora ndanayibumvisha baranayishima no mpita ntungira nkubikiraho ubuhamya bwanjye ndavuga se ubu ni iki kinge nakora umuntu niyumva ubuhamya bwanjye nawe azashima Imana kuko hari icyo nakoze nyine kivuye muri njyewe niho hajemo kuririmba ariko nyine kuva kera nakundaga kuririmba nkahora nyine numva indirimbo akenshi nakundaga kumva indirimbo nyine izingi zisanzwe nyine z'isi na gospel nkazumva ariko ndavuga ntago ngenza ya kuri indirimbo z'isi kuko mu isi nahabonye byinshi nzakora indirimbo ya gospel ishima Imana byukuri kuryo umuntu nayo niyumva ni indirimbo yanjye nata nita wenda kuri melody wenda nzanaririmbe nabi pe ariko ndirimbe yumva amagambo rero ndavuga ati reka nzakore ko none nsanzwe numva ibintu bya music mbikunze cyane yego iyo ndirimbo ni yiheduweho nka capella indirimbo iravuga no regret he knows me and I know him kandara ngunda yanyitayeho nzakumumenya nawe nari nzi I've no regret to have you hey, 'cause you love me hey. And I love you too, God, yeah. Na wakwize ngwa korwe nisoni, kuku uri nshuti nyanshuti. Wanyeretse inzira mbona urumuri, abavugaga urabatamaza wa urakoze cyane indirimbo yitwa no regret iri kuri YouTube channel iri kuri YouTube channel yitwa the real vibes kwera ubu ngubu hari label dufite ifasha abantu kuko iyo wafashijwe nawe ugomba kugira ikintu wakora iyo muna kweretse inzira ukabona urumuri nta mpamvu yo kubutaba nawe urumuri rero niba hari ufite rimwe hari undi udafite na rimwe basimuye kuri iryo rimwe ryawe umuhagace yego urakoze indirimbo umunsi turaza kuyipininga ku buryo abakunzi bacu baza kuyibona uravuze ngo abakuvugaga Imana yarabatamaje yego ngwira batatamaje arabakuvugaga of course kera bakugango ngo iki arukuru nyine hari udusitori twakera nyine twajyaga tuba ukajya ahantu bagahita bakubwira iki nyine bakaba bakuvuga nabi ntabwo ijambo ry'Imana niryo ritubwira ati umuntu akugiriye nabi ujye umugira neza kandi buriya
ineza ihosha uburakari mu buzima bwanjye rero nge nakuze nkunda amahoro niyo umuntu yamvuga nabi nshobora kubyirengagizaho gato ariko nkabitekerezaho nkibaza usubiye kuri icyo umuntu akoze iki ngiki kera niho najya nkunda guhita mpubuka kwanjye nakuze nkunda fight nyine ibyo kurwana ukuntu kwa sinzi ukuntu nari nteye noneho umuntu yamvugaga akantu nkahita noneho ngiye nabaga mfite utugambo nshobora guhita nkubwira kagahita kagutera umujinya ugahita wumva nyine ushatse kurwana aho ngaho nkaba yumva nyine twatse turwana ariko ibintu byinshi nyine Imana yagiye ibihindura maze kubona agakiza yego umujinya wanjye irawugabanya none nakurikiraho n'ukuntu nabaga nibabariye bigatuma nyine numva nyine nshaka gora nanjye mbabaza nyine nababaza nk'umuntu ariko ndashima Imana ko byose ibintu bitera byanteraga kuba nababara amazina yose umuntu yabaga yakwita bakwitaga nkande nk'atatu bashobora kuba barakwise bavuga ati yarambabaje ariko Imana yankuye igisuzuguriro kera najyaga njya nk'ahantu bagasaba kajorite cyangwa bagahita bakwita ngo gacuma ngo bimeze bite noneho hari aho nigeze kujya bambwira nyine ngo niba ari kare nyine nk'ibyo gihe by'amazina zataye hari igihe bajya bakoresha amazina yo gupfobya ngo uriya muntu ni akarema bakakwita akarema noneho akenshi yari iyo bavuga ibyo ngibyo ngene nshaka kujya mu miti mba mpinyuza nkabereka ko nyine njyewe dore ibyo wanyita byose ariko nyine naguhabya tu nakwereka ko uri muzima nta kintu ubashije niko njye nakuze mu nakuze mu buzima bwo guhangana kuko karitsiye njye nari ntuyemo iyo utabashaga nta kintu wakoraga ari nk'uwigeze kugutukwita umwereka ko nubwo ugenda ucumbagira ariko ntabwo nagahitaga nkukubita kubera ko muri karate hari ibintu twigaga byo kuvuga uzose gukubita umuntu umubanje ahubwo nyine tega nkubwira nk'akajambo kagusisiriza ku buryo uhita ukumva nyine wowe ugahita ushaka kuza urwana noneho mu kukurwana noneho nkakwemeza koko ugahita witabara nyine nahitaga nkwereka ko nyine wanankubita ngasa niba wowe wantera nyine nk'ingumi ya mbere naborokaga nakugejeje nk'ingumi eshatu kipere nagusaba imbabazi nyuma nkubwira ati nyine bibaho kene na amasomo turimo turagana kumusozo mu muryango nyarwanda no ku isi yose habayeho abantu bameze nk'abagufashije kugira ngo ujye kwivuza hari icyo byadufasha byakidufasha kinini cyane ikintu cya mbere byadufasha ni ukwiga urukundo ni ikintu cya mbere iyo udafite urukundo buriya biragoye kugira ngo ukore ikintu kibashe gukora kumara ku mutima nkaburi iyo bakora biriya bintu byose bafite inyungu zabo batagamije nyine kugira ngo bamfashe bari kumvuza cyangwa bagahita banana kuko ibyo bintu byo bashakaga bari babibonye ariko urukundo bakomeza kutwereka bakadufasha muri byose ntabwo wagira ikibazo ngwena ngo batakire ntibabure kugufasha kandi ikindi no kuba baremeye ko tuba abana babo tutari abana bafasha nabyo ni ikindi kintu uba wumva wowe rero kuba baragufashije byakubitsemo iki ku buryo nawe hari abandi uzagira icyo umarira icyo byambitsemo ni uko ni ugufasha umuntu ntitaye uwo kuwo ari we cyangwa ku icyo ari cyo ahubwo ngomba gufasha umuntu kuko akeneye ubufasha nashaka gufasha umuntu kuko hari icyo mushakaho niho akenshi njye najyaga niga ku magambo mama wanjye niwe wajyaga umbwira wo mu Rwanda akayambwira ati mwana wanjye wowe uzakunda abantu kuko abantu nibo bafite ibintu nyine nibyumve cyane bivuze ni ibiki rimwe nza kubitekereza ndabaza se ibintu biri kumbwira ni ibiki buriya nukunda abantu kandi nugira inshuti z'abantu uzaba ufite byose abantu twirirwe dushaka amafaranga ku isi tukirirwe dushaka nyine ibintu byatuma nyine tuba abakire ariko ibyo byose ntabwo byakuzanira abantu nyabo umuntu nyawe ni wa wundi uzabona n'ikibazo ukamwitabaza akakigufasha n'ahandi uzakena mugahorana wa muntu uzakira mugakirana nyine mugakomezanya rero byahise bimpa irindi somo ryo gukomeza kwiga na wakamora nkora buri munsi yo shaka kugira inshuti nitaye ngo uyu nguyu ari kuri revingi uyu ari kuri revingi ahubwo abantu bose ngomba kubagira inshuti nitaye ngo wende uyu nguyu ararwaye uyu ntiyishoboye uyu ntagize te
nicyo kintu namaze gusanga ari cyo gitanga amahoro umunezero nkunguwa kenshi nkunda kugira inshuti z'abana nyine batoya nshobora guca nko ku muntu ngindi no mu muhanda ati muterapisi nta namuze uvuga ati ya bimeze bitinga sinzi nyine ukuntu ngiye mba numva nyine imbeze mba numva nyine nezerewe muri njyewe ego bigufasha iki kuba muri ubwo buzima se bimfasha kubaho icyo cya mbere kubaho nta munkanya ari kuri njyewe nyine nta muntu ufite ikibazo nawe kuko buriya biragora kuba waca nk'ahantu nkaca nkanga nko kwa Kristo uvuga ati siko Kristo ufite ikibazo nkata njya kuzamuka nkaca ruguririya kandi nakabaye nshinzire ya hafi kandi nk'ubu ikindi kintu bimfasha nk'uko wenda ngize nk'ikibazo nshaka kuguhamagara mvuga ati uno munsi ntabwo meze neza wenda nta funguro mfite ufite wenda nka bitanu cyangwa bingahe wayampaye nzagusubiza ninyabona bikaba byatuma wenda nawe uyama kuko hari icyo uzi wenda ndi inyangamugayo cyangwa ndi inshuti yawe rero ni uko nkuko byagiye binyigisha ibintu byinshi kugira abantu yego urakoze cyane watangiye kariyeri ya muziki yego ukora umuziki wo kuramya no guhimbaza imana yego ugeze he ufite iyihe ntego music narayitangiye nabyita ko ubungubu navuye ku rwego rumwe nkagera ku rundi kuko uko byari bimeze byabaga bigoye ko najya kuri studio kubera amafaranga nubwo wenda ntabwo yabonetse ku byo navuga ngo iki niki ariko byaroroshye ko nakora ikindi ntego mfite ni uko ngiye ku bwanjye wenda nubwo ntarabona amafaranga yo kuba nakora studio yanjye ndifuza ko uyu mwaka kuko ngiye nkunda kugira kwizera cyane uyu mwaka ko uzarangira mfite studio ku buryo nzabona wa muntu ukeneye ubufasha nitaye ngo uyu nguyu bimeze uku nguku nkamufasha ku buryo yaza akajya muri studio agakora indirimbo niyakora uyu muntu umwe indirimbo akagira urwego rumwe avaho akajya kuri undi azafasha undi uwo ngowo bafashije nawe naba afite umutima ukunze akakira ibyo ibyo bamugiriye ineza akayumva akava ku rwego rumwe aho yari ari akajya ku rundi rwego azafasha undi rero bityo ngiye numva ko ningira iyo studio tuzagira abantu benshi tubere umugisha nk'uko natwe twarabo twagiriyeho umugisha rero ni muri iyo future plan mfite ikindi ni uko ntazarekeraho gukora indirimbo zihimbaza Imana uko byagenda kose kuko buri munsi mpora mbona ubuhamya bushya urakoze cyane ibibazo bibiri ikibazo cya mbere hari abantu bagirirwa ineza bagahita bibagirwa yego urababwira iki abo ngabo ntabwo mbita ko baba barabyibagiwe ahubwo barabyirengagiza buriya hari ikintu akenshi dukunda kwirengagiza nk'ubu ngubu nje nkakugirira neza nkakugirira neza ku buryo bigera ku rwego rwa 99 nkaza nkakora akantu kamwe konyine gato ni kate nyine gasa nk'agahemukiraho gato ushobora guhita wibagirwa iyo neza nakugiriye ugahora wibuka ka kantu nakugiriye rero icyo nabagiriraho inama ni uko ibyo bintu bari gukora ntabwo biba ari byiza ushobora kwibagirwa ariko ejo ushobora kongera gukenera ya neza rero biragoye ko umuntu wakugiriye neza ukaza kugira igihe cyo kuba nawe wagira abandi neza akakubona nyine wowe warabyirengagije wazongeye kumukenera ngo agire icyo agufasha icyo nabagiye inama ni uko ntabwo biba bikwiriye niba umuntu yakugiriye neza kiriya babiri cyangwa batatu ugirira neza niho umugisha wawe uzagenda uwubona gake gake hari ibintu byinshi tuba dukeneye kwakira ariko bihishwe kubera twebwe tudashaka ko kugira ngo tubisingire urakoze cyane mu buzima tubayemo hari imiryango yaba ari iy'abanyarwanda yaba ari iy'abanyamahanga igenda ifasha abana bafite ibibazo tubona amakompasiyo tubona izindi minisiteri tubona imiryango ikorera mu matorero myinshi cyane tubona na gahunda z'igihugu nyinshi ukabona nk'umuntu baramufashije yarangiza ibyo bamuhaye ntabyiteho abana benshi abona igihe bakunda kubafasha ariko ntibabyiteho ntibigire icyo bibafasha bamujyana mu ishuri agahita arivamo tubona bubakira nk'amazu agahita avuga ati no iyi nzu ni iya Croix Rouge cyangwa ni iy'umuryango runaka ntabyiteho ntabibyaza umusaruro ni iki wababwira icyo nababwira ni uko Bibiliya nivuga ngo ni Yesu yabibye
imbuto yari afite imbuto azimwe arazibiba zijya mu butaka buri ku kara inuze inyoni zije zirazifata za mbuto zirazirya izindi zigwa mu mahwa amahwara zizitsikamira ntizagire izindi zigwa mu butaka bwiza nibwo bwatangiye kwera bwera nyine imbuto nyine ziragenda zirakura zirera rero tubigereranyije no mu buzima rero uwo muntu ubaha ibyo bintu ntaho ibyaza umusaruro biba bigoye ko n'undi kintu cyose wamukorera yacyuba icyo cya mbere ni uko umuntu abafite uko yiyumva hari umuntu ufite irari ryo gutunga ibintu yabitunze akabigeramo aba yumva arari ikintu ikindi kintu rero bamuha inzu akabona nyine wenda bamuhaye inzu iraho ngaho ashaka wenda bakamuha nk'akadesitara ariko ashaka etaje aba yitso yumva ashatse kugurisha ngahite agure etaje none yagurisha kubera n'ibintu wenda batarabonye mu buzima bwe mu gukora kwe wenda atarasohotse yabona amafaranga wenda bamuhaye wenda reka tubone bamuhaye miliyoni ijana nibwo bwa mbere atunze miliyoni ijana bigoye kugira ngo izo miliyoni ijana zibyaze umusaruro ariko utafite umushinga ikintu cya mbere nasa nk'umugiraho inama ni uko iyo umuntu agwaye ikintu aba akirwaye kuyanga kurebe ese nimuha iki kintu kimwe yego azakimaza iki none babona rero utwaye ukundi kuntu ikintu bakavuga ati nibyo baguteganyirizaga niba bagwaye wenda iyi nzu uyitwayemo nabi ntago biciyemo ejo nta kindi kintu bazongera kugukorera bahita bakureka noneho wa wundi bishyurira ishuri ejo akarivamo hari igihe umuntu ashobora kuba afite ubushake bwo kujya kwiga ariko wamugeze mu ishuri ubushake bugahita bushira niyo wajya mu ishuri bikanga ugahatiriza ariko bakabona ko ufite ubushake ntago barekera kukwishyurira kuko nyine nanjye mbyibuka ko nigeze kujya mu ishuri ntangira aza niga nkabona bitari gukunda kuko niga nkabona bitari gukunda rimwe umudadi wacu niwe buriya niwe nabyita ko ari we soko y'umugisha wanjye no kugira ngo nkizwe niwe watumye nkizwa ndamukunda cyane avuga ati n'umunsi niwe byanze ariko ejo bizakunda wumva nyine hari ukuntu nyine yahoraga nshyiramo imbaraga yego nyine nkahora mbyibaza se ibintu bimeze bite akampa itike nkajya kwiga nkavayo ninicwe n'inzara ibintu byose akabinkorera ariko byaje kumushimisha nk'aho naje kuva ku ishuri nanjye abona mfite amanota nyine agaragara meza yavuga ati ubwo cyagiye nawo byari byaranze ariko ubu ngubu biri kugenda bikunda kuko uri gukora ibintu ukunze rero iyo udakunze ikintu biba bigoye kugira ngo uzakibyaze umusaruro rero ikintu nagira inama abo bantu ni uko niba ugiriye umugisha iyo utekereza ko hari abandi noneho bashaka kugira ibyo ufite ariko batabibonye kandi babifata neza kukurusha rero niba umuntu akubereye umugisha jya wubaha ibyo aguhaye ubigendemo neza kuko niho hazakomerezaho no kubona undi mugisha wawe yego urakoze cyane turimo turagana ku musozo tugushimira ubu tunakwifuriza ko Uwiteka akomeza kukwagura murakoze amen imigisha myinshi ikomeze kugucunshumukaho amen mwakoze cyane namwe twabanye kuri Rere TV tubashimira dukomeza kubifuriza no kugira ibihe byiza shalom